Kunzi ba radiyo ikamba uyu munsi muri kumwe nanjye Jean Paul ubasuhuza turi kuwa gatanu tariki ya 18 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2020. Nkuko rero twabibasezeranyije ko buri wa gatanu tuzajya tubaganiriza tukaganiriza abanyarwanda tubagezaho ibyiza by'u Rwanda, tubagezaho umuco wacu, tubakangurira kandi nanone guharanira impinduka kugira ngo abanyarwanda aho bari hose baharanire kwibohora ingoma y'agatsiko kabakandamije. Rero ntatinze nk'uko musanzwe mumenyereye, iki kiganiro cyo kuwa gatanu ntabwo ari ikiganiro gitinda, ni ikiganiro kizajya gifata umwanya mutoya kugira ngo tuganire n'abo tuba twabatumiriye, tuganire n'abo banyarwanda bifuza kugira ibyo babagezaho, ariko by'umwihariko tukaba dufite umutumirwa. Uwo mutumirwa akaba yarabasezeranyije ko uko azajya bimushobokera buri wa gatanu azajya aza akabagezaho ibitekerezo ndetse akaba yanaganira n'abandi babyifuza. Ubwo rero muratumiwe muri iki kiganiro cyo kuwa gatanu, ikiganiro kirimo gushakira izina n'umutumirwa wacu kugira ngo tuzagihe umurongo, kizajye kiba ari ikiganiro mukurikira buri munsi. Nkuko rero mubimenyereye, kuwa gatanu ubushize twagiranye ikiganiro, ndumva haciyemo wa gatanu umwe tutagikora. Uyu munsi turaje, ubu n'ubutaha tuzagerageza kugira ngo tujye dukomeza kubagezaho ibyo biganiro nk'uko mubyifuza, ibiganiro biharanira impinduka, ibiganiro biharanira ubumwe n'ubwiyunge, ibiganiro biharanira gukangurira abanyarwanda kumenya no kumva neza no gusobanukirwa ikibazo bafite kugira ngo baharanire uburenganzira bwabo. Ushize rero umutumirwa twari turi kumwe twaganiriye ku ngingo ikangurira cyangwa se yongera kwibutsa urubyiruko ko rwifitemo imbaraga, ko izo mbaraga baramutse bazikoresheje zishobora kubabohora ingoma y'agatsiko. Ni mu kiganiro twagiranye kuwa gatanu na madamu Mukashema, tukaba turi kumwe hano nanone muri studio za radiyo ikamba. Nagira ngo nongere musuhuze kandi musabe asuhuze abadukurikira n'abakurikira ibiganiro bya radiyo ikamba. Umwanya ni uwanyu madamu Claudine. Yego, muraho neza Jean Paul, ndabasuhuje kandi nsuhuje n'abanyarwanda bose aho bari bose, abari mu gihugu n'abari kure yacyo. Murakoze. Murakoze cyane. Madamu rero Mukashema Claudine mumumenyereye mu biganiro bitandukanye agenda atanga, haba hano kuri radiyo ikamba ndetse no ku yandi maradiyo atandukanye. Uyu munsi rero tukaba tugiye gukomeza ikiganiro twari twatangiye ubushize gikangurira urubyiruko. Uyu munsi rero noneho ntabwo tuje tuganira ku rubyiruko tubereka ko bafite imbaraga bamaze kubibona ko bazifite, ahubwo uyu munsi ni ukubasaba kugira icyo bakoresha izo mbaraga zabo, kuko mbere yo kubereka ko bafite imbaraga, noneho uyu munsi tugiye kugira ngo tuganire, twereke urwo rubyiruko, yaba ururi hanze, urubyiruko ruri muri za diaspora, yaba uri mu gihugu imbere, ese izo mbaraga mwifitemo muzikoresha iki? Turabasaba kuzikoresha iki kugira ngo zibe imbaraga zubaka, aho kugira ngo mujye muzikoresha musenya cyangwa se muzipfusha ubusa nta kindi zibamariye. Madamu rero Claudine, umwanya ni uwawe kugira ngo nawe ubarizwa muri urwo rubyiruko. Ndizera ko udakuze cyane ku buryo utaba uzi imiterere y'urubyiruko, imbaraga rufite n'icyo rushobora kuzimaza. Rwose ufate umwanya wisanzure usobanurire urubyiruko, ubereke inzira ndetse ubahe n'ingero z'ibyo bashobora kuba bakora kugira ngo bikangurire kurwanya iriya ngoma kandi bagere ku ntego yabo. Umwanya ni uwawe rwose, ufate umwanya ushoboye. Murakoze. Murakoze cyane Jean Paul. Urubyiruko nk'uko twabivuze rufite imbaraga zidasanzwe, ndetse n'Imana twese yaduhaye ubwenge bwinshi cyane. Ahasigaye ni twebwe tugomba kumenya uko twabukoresha. Uyu munsi nashakaga kuvuga cyane cyane ku abapolisi bo mu Rwanda. Abapolisi bo mu Rwanda abahari nabonye akenshi bakoresha abakiri bato. Nabahamagarira rero gukoresha imbaraga zabo uko bikwiye, aho kugira ngo bakomeze bangize abana b'abakobwa, aho kugira ngo bakomeze bakubite basaza babo, babahemukire, bakomeze bagambane, ahubwo bahindukire babwire iriya ngoma ko
bitandukanyije nayo, ko babahakaniye ku bintu bibi babatuma gukora. Mperutse kubona video y'umupolisi arimo gukubita umwana umusore, umwana w'umuhungu. Uwo muhungu yaramwitegereje akamuhindukirira, mbona umupolisi agize ubwoba. Noneho abantu bari barimo kurebera bose bafata amatelefone barafirima, mbona umupolisi arongera agize ubwoba pe. Ariko iyo bamwegera bakamubwira bati sigaho, batanamukozeho, batamukubise, nzi neza ko atari gutinyuka kumukubita. Ni naho ngaho mpamagarira urubyiruko cyane cyane rwo mu Rwanda, mukoresha imbaraga zanyu, igitsura cyonyine kirahagije kugira ngo bariya polisi barekeraho kubiyenzaho no kubakubita. Ni mwihagarareho. Iyo umuntu aje kukwataka akenshi aba afite, nta nubwo ari na kenshi, ni buri gihe aba afite ubwoba kukurusha. Mwihagarareho, mwitabare, mwirinde imirwano mibi. Ndabizeza ko nimushyira hamwe muri 5, 15, bariya abapolisi niyo baba 20, niyo baza bafite imbunda ntacyo bazabatwara, kuko village ni iyanyu, akarere ni akanyu, agace ni akanyu, ni mwebwe mugatuyemo. Iyo umuntu yarwaye ni mwebwe mubimenye ko yarwaye, ntago ari umupolisi. Iyo aje aze kubasagarira, abaje kubagirira nabi, aje kubavutsa izo mbaraga z'uwo muntu aje kugirira nabi. Ni mwihagarareho, mubiyame, mubakangare, ntago bazagaruka. Ariko mbere y'uko mubakangara, nabo ubwabo bamenye ko baje kwataka abantu, bamenye ko baje kugirira nabi abantu, barekeraho. Yewe naguha urugero, abantu ubu ngubu nsigaye ntanga témoignage zanjye, abakada baje baherekeje abasirikare ba FPR batari bazi muri kariya gace k'iwacu, uyu munsi barimo kunyandikira bampamagara bakansaba imbabazi, bakarugreta, bakambwira bati iyo tubimenya ntago twari kubigenza gutya. Rero bariya bari gukora ibi ngibi bitegereza kuzarugreta ibyo bakoze. Nibareke kubikora, bahindukira babwire FPR bati imbaraga dufite byinshi twabikoresha byiza. Abari nabo babiporopoza babwire bati dushaka gukora ibi, nimurekera kudukoresha amabi. Nge ndabizi neza ko bishoboka. Ahantu hose harekeye intambara ni gutyo byagenze. Mu Rwanda rero igihe kirageze ngo urubyiruko rufate igihugu cyabo mu ntoki, rurekeraho gukora ibibi. Rufite imbaraga nyinshi kandi nziza, ruzikoresha ibyiza. Birashoboka rushyizeho ingufu zabo n'ubwenge bwabo. Murakoze. Koze cyane Claudine, urakoze. Uvuze ikintu cyiza kinyibutsa umuntu uherutse kunyandikira, arambwira ati twagiye ahantu dusanga abapolisi barimo, zari za daso, nta nubwo abapolisi barimo barashaka gukubita umuntu, barimo baramuryamisha hasi, bati tugiye gufata amafoto, tugiye gufilima ngo tuboherereze, baratubuza natwe ntitwabikora. Wari uvuze akantu rero keza, uvuga uti ni mu filime, ni mu fotore, mutwoherereza amafoto. Noneho uwo muntu naramusubije, ndamwandikira ndamubwira nti ese urumva nyine uwo nguwo urimo gukora icyaha ariwe uzaguha uburenganzira bwo gufotora? niwe uzaguha se uburenganzira bwo gufilima? Cyane ko twamaze no kumva ko n'ababifitiye uburenganzira ari abakina za videwo, ari abakina za filime, bababuza gufilima. Wowe wumva babigenza bateye Claudine, kugira ngo izo telefone bazishyiramo amayinite ni izabo, kugira ngo bazifashishe jisitoma mu rwego rwo kwirengera no kugira ngo batwereke ibyo bimenyetso bituma nyine duhangana n'iriya ngoma twebwe tubishoboye? Nibyo, ubajije ikibazo cyiza. Ngewe mpora mbwira n'abandi bantu ko izi telefone dufite ntago ari izo kwirirwa tuvugiraho, abenshi bavuga n'ibidafite akamaro kanini cyane. Ubu ngubu bagize amahirwe nyine. FPR nicyo kintu navuze kizima yapfuye kuzana, ni tekinoloji. Noneho nibagiprofite telefone bazikoreshe bafilima, bayandagaze hanze. Niba batuma ngo bajye kugirira nabi bagenzi babo, ndetse babahamagare babateguze abo bagiye bo basanze bagiye kubagirira nabi, bababwire ati turaje, baradutumye, mu bifilime tubibabwira ibyo badutumye, banabyarojisitire mbese. Babyoherereze hose, maze batangire batamaze FPR. Nibarangiza bafilime, nibarangiza izo telefone, ntibicara ubusa, bagenda hari ka wifi,
basome ibi biganiro tubabwira babyumve, basome amakuru, bakore ubushakashatsi. Telefone nicyo umuntu uzi ubwenge yazibyaza umusaruro mwiza cyane. Baze tuganire, nako nabonye ngo bababuza kuganira natwe, bashobora no kuganira bucece. Birinde nabo abafite abakada babo biyandikamo andi mazina, bamenye ubwenge. Ngewe rwose mpora mvuga ko twese Imana yaduhaye ubwenge bungana, ahubwo ni buri muntu uba ushaka kubukoresha uko ashaka. Babukoresheje rero mu bintu byiza, bagafata rota yo kubukoresha. Mu gifaransa baravuga ngo il faut faire travailler les ménages. Dukoresha ubwenge bwacu, Imana yaduhaye ubwenge bungana. Ubumenyi bwo ntabwo bategereje kuri FPR, bashobora kubwiha ubwabo bakoresheje izi tekinoloji, bakoresheje ibiba kuri internet. Ni byinshi cyane, babiprofite, kuko FPR ntabwo izatuma biga, ntabwo izatuma batera imbere. Ntabwo aricyo cyayizanye mu Rwanda. Yavuye mu rugano ishimuta, yica, yiba. Uyu munsi rero ni systeme yayo, ntibagire ngo izahinduka. Ntabwo izahinduka, mbabwije ukuri. Nta yindi solution ni ukuyikuraho. Kuyikuraho ntabwo ari ngombwa gufata imbunda n'ibindi byose bikomeye. Ni ikaramu irahagije, tukamamaza amabi yabo. Ni aya majwi twese tugahaguruka tukavuga. Nabo bafite telefone aho bari bose, yaba umuyaya, yaba umupolisi, barojisitira ibyo ari byo byose, maze tubyohereza isi yose, twerekana ubugome bwabo n'ubutindi bwabo. Murakoze. Urakoze cyane rwose. Ndizera ko bakumva, kandi ndizera ko urubyiruko rusanzwe rwumva kandi rusanzwe ruharanira impinduka mu bihugu byose byabayeho ku isi, za Printemps Arabe. Ababigizemo uruhare cyane ni urubyiruko. Ntabwo ari abantu bakuze babagira inama, ariko urubyiruko cyane cyane urubyiruko rw'iki gihe rwize, rurimo rusobanukiwe. We rubyiruko, wowe mujenekazi wize, ukaba wararangije universite, ukaba wicaranye diplome basigaye bayipfunyikamo amandazi, ukaba wicaranye umwiko n'inivo yawe utabasha kubona akazi, ukaba upfanye impamyabushobozi, ukaba upfanye ubwenge. Ikintu gisigaye cyonyine ni uguharanira impinduka kugira ngo nawe ugire uruhare mu buzima bw'igihugu cyawe. Rero Claudine, ikintu nshaka kongera kugira ngo tuganirizeho ni ibyo nyine bijyaniranye na communication. Urumva, turasabira urubyiruko kugira icyo rukora kugira ngo rukoreshe za telefone zabo, bakoreshe inyandiko, bakoreshe kwa rojisitira, gufata amajwi rwose. Ntibigutere isoni yo kujya kureba executive igihe atangiye kukubwira nabi. uba ufite telefone yawe mu mufuka iri kwa rojisitira, utwoherereze kugira ngo twereke n'abo bayobozi ko ikinyoma cya FPR, ikinyoma cyo kubeshya ko bakorera abanyarwanda, turabizi ko babikora bihishe. Iyo abantu babakomereye byose birahinduka. Rero wabonye itegeko rivuye muri kanso y'abanyamakuru, bavuga ko umuntu wese ugiye kujya akora YouTube, ikiganiro kuri YouTube, ngo agomba kwishyura amafaranga y'amanyarwanda 50,000, ndetse ngo akaba afite n'impamyabushobozi, ngira ngo ya lisanse, kugira ngo baguhe ubwo burenganzira bwo gufungura YouTube. Ndumva bihuye n'ibyo urimo kwigisha. Uvuga uti nubwo barimo kugerageza kubabuza ijambo, ahubwo mwe nimuharanire iryo jambo, muharanire kubibona. Urumva twabihuza dute mu gihe bakirimo bafunga babuza abantu? Nta banyarwanda benshi bazabona ayo mafaranga. Amakuru tuzajya tuyabona dute? Claudine, inama wagira urwo rubyiruko ni iyihe? Nibyo navuze nyine, il faut faire travailler les ménages. Iyo haje ikibazo n'igisubizo burya kiba gihari. Icy'ingenzi ni ugufata igihe cyo kubitekerezaho. Njye rwose nahise mbona igisubizo. Kubuza abantu ngo nibahagarike YouTube zabo, biriya se niyo communication yonyine ihari? Hari ubundi buryo bwo gukomunika umuntu udakoresheje YouTube. Bo nibayihagarika aho ngaho se, njya nibaza niba abantu bo muri FPR barize wa mugani. Nibyo twavugaga ko ubumenyi burya bisaba ko umuntu aba afite n'ubwenge daboro.
bo rero wa mugani ubwenge bwabo abenshi hagiyemo amaraso, ahandi hagiyemo ubugome, abandi bafitemo inzangano n'uburimanganya ku buryo gutekereza ikintu cyiza byarabihishe. Niba bahagarikira ngo bo ntibakore za YouTube, twebwe tuzazikora tubahamagare tubavugishe. Gusa barumva ibyo ngibyo bitoroshye, bashatse rero babareka n'ubundi bakazikora. Ni ibintu byoroshye cyane. Rero nibarekeraho kubabuza uburenganzira bwabo, ariko nabo nibaharanira uburenganzira bwabo. Ese nibandike, nibakore petisiyo, bandikire abo ngabo babahagarika, babwire ati uburenganzira bwacu butwemerera kwisanzura mu itumanaho. Uyu munsi bose babyanditse bakabisinya, ndabizi neza ko byahita bihagarara. Nibarekeraho, nibave mu bwoba. Matata niwe ukunda kuvuga ngo ubwoba butoba ubwonko. Bitoba ubwonko bwabo, baracyari bato. Nibareke bariya bamaze gushyiramo amaraso, barangije kubutoba, bakomeza iyo nzira yabo, ariko bo baracyari bato. Nibaharanira ibyabateza imbere mu gihugu cyabo. Murakoze. Urakoze. Urubyiruko imihanda yose nirwo rwahagurutse rusanga FPR, ndetse na FPR irahaguruka, batera igihugu cy'u Rwanda kugira ngo babohoze nyine baharanira uburenganzira bwabo. Urwo rubyiruko rero rwagize ubwo butwari, ni narwo rubyiruko uyu munsi turimo kubwira tuti ibyo mwarwaniye, ibyo ababyeyi banyu barwaniye uyu munsi byaragarutse mu gihugu cyacu. Nimukore uko mushoboye nk'uko mwarwanye kirya gihe, n'uyu munsi muharanire uburenganzira bwanyu. Si ngombwa ko mutera igihugu cyanyu, ariko mushobora gukoresha ubundi bushobozi bwose bubaho bujyanye n'ikinyejana tugezemo. Wenda kirya gihe ibyo nibyo byakoraga, ariko uyu munsi harakora impinduka, harakora revolisiyo, harakora ibitekerezo, harakora nyine mu mutwe, nk'uko Claudine avuga ati nimukoreshe ubwonko bwanyu, mukoreshe ubwenge bwanyu, ngo abarinzi bajya inama n'inyoni zijya izindi. Reka rero dutere intambwe, ndetse turimo tunanayegereza no ku musozo w'ikiganiro cyacu. Claudine, urubyiruko twakunze kuvuga kenshi ruri mu gihugu imbere, ariko ntabwo twirengagiza ko hari n'urubyiruko ruri hano hanze, urubyiruko ruri muri diaspora, rwa rubyiruko bahamagara rukajya mu ngando, bakagenda bakarwigisha, bakarutarava mu mutwe, rukagaruka, bakaza bacuritse ubwonko, bakaza babahaye uburozi, babahaye imigambi mibi yo kuza kutugirira nabi. Ariko harimo n'abandi baza kamemu bakatuburira, abandi ntibakurikize iyo migambi yabo. Urwo rubyiruko rwo hanze, ruri hanze, warugira nama ki? Kuko nabo ni benshi, ni nabo usanga duhanganye ku mbuga, ni nabo usanga batukana, ni nabo usanga, mbese muri make ni nk'aho ari guverinoma y'u Rwanda iba yimukiye hano hanze. Bo wabagira nama ki, Claudine? Urakoze cyane, umfashije ikibazo cyiza pe. Urubyiruko ruri hano hanze, navugaga ko urubyiruko muri rusange dufite imbaraga zikomeye cyane, tuzikoreshe ibyiza. Abari mu gihugu bo barabarimita nyine, bagahangana na FPR ibamereye kuriya. Ariko birababaje cyane kubona abari hano hanze bo ari bo ubwabo bibuza noneho gukora ibyiza, ugasanga bararikiye utuntu twinshi. Rubyiruko, nudakunda igihugu cyawe pe, ikindi urimo ntacyo uzakimarira. Niba uri umunyarwanda udakunda u Rwanda, ntugire ngo uzakunda Ubufaransa cyangwa uzagira icyo umarira Ubufaransa cyangwa Ububiligi cyangwa Ubuholandi. Rero mubanze mukunde igihugu cyanyu, muzaba mwikunze ubwanyu. Urubyiruko rwakuriye inaha, dufite amahirwe cyane ko twagize experience y'ibintu byinshi muri politike, mu bukungu, ndetse abenshi bagize n'amahirwe yo kwiga amashuri menshi. Nimuyakoreshe, hanyuma twicare hamwe dutekereze kuri ejo hazaza h'igihugu cyacu, kuko ndabizi neza ejo n'ejo bundi nostalgie izongera igaruke. Akantu kazakubaho, uziga mu ishuri hamwe n'abazungu, uzajya ureba uruhu ubona ubu ubwabo bazajya bakureba. Ibyo ngibyo rwose twese twabibayemo. Nugera aho ubyara, ujya n'umwana wawe kuri creche, bamumerere nabi, wongere wibuke ko uri umwirabura, wongere wibuke ko uri umunyarwanda. Ntabwo ari amacaka kubiri ndi kubashyiramo, ariko abazungu nabo ubwabo barabanza bagaharanira inyungu zabo. Kubera iki twebwe tutabanze kureba izacu, tutabogamiye iz'abandi?
rero urubyiruko ruri hano hanze muze dushyire hamwe, dufite okaziyo nyinshi zo kuba twebwe noneho twajya inama ntawe uduhungabanyije, ntawe udutera hejuru, tugakora inama tukareba icyo twagezaho ejo hacu hazaza igihugu cyacu. Ejo hazaza h'igihugu cyacu twebwe ubwacu hano nitumara kugira icyo dugeraho tukavugisha bariya bo mu Rwanda ngo bagiye guhagarikira abo ntibazakire YouTube, twebwe tukazikereya tukabahamagara tukabavugisha. Twagize amahirwe ubu ngubu amatelefone abaho. Njye mbere nkigera inaha guhamagara byasabaga kujya kuri kabine, byasabaga kugura ikarita, umuntu agakora imibare akagira ate. None ubu ngubu ni WhatsApp, hari byinshi cyane, hari byinshi ntarondoye, za Telegram, byo byinshi turabizi twese. Na Facebook ubu rwose uhamagariraho na ni byinshi. Nitubiprofite rero dukora ibintu byiza, duteza imbere igihugu cyacu nigitera imbere natwe ubwacu tuzaba duteye imbere. Nkaba nabahamagarira siritu kureka umwiryane. Niba hari ikibazo tukagikemura mu kubahana, ariko ntitwibagirwe nanone ko hari abantu batugiriye nabi mu gihugu ndetse bari no hanze, atari ukuvuga ngo tubihorere, oya, ahubwo tubafatire ingamba ku buryo ibyo bintu bitazasubira. Ubu ngubu urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo, ababyeyi baratuzanye, twagize Imana turakura. Uwaburiye umubyizi mukwe ntako aba atagize. Bariya ababyeyi rwose bakuze njye ndabashimira byimazeyo. Rero ubu ngubu noneho tubereke ko twakuze, ko badukujije. Tubereke ko noneho twabaye abagabo n'abagore. Tubereke ko igihe bari bafite imyaka yacu bakoze uko bashoboye, noneho iyo myaka bari bafite twebwe ubu dufite, tubereke ko tugiye kuyiberamo ingirakamaro, tutagiye kuba indeberezi, tutagiye kuba abantu b'indeba. Wambwiye kubwira urubyiruko, ariko uranyihanganira noneho umbwire n'ababyeyi bafite abana bakiri bato, nibabashishikarize gukunda igihugu cyabo, babashishikarize kwikunda. Ntibavuge ngo ngo njyewe umwana wanjye ngo dore ngo abandi byagenze kuriya, ngo muri bihe byagenze kuriya, ngo none ubu ngubu ngo umwana wanjye naguma aha ngaha. Igihe kizagera uwo mwana ashake kumenya uko byagenze. Ibyiza rero igiti kigororwa kikiri gito, dutangire tubaganirize, ntabwo ari ukubabwira ngo nitubapakiremo ibiki, ntibakadutere ubwoba bo mu Rwanda ngo tunga abana bacu tubashyiramo ingengabitekerezo, niyo zaba zose ari nziza. Ikibazo kirihe? Uburere bw'umwana bumenywa n'umubyeyi we, kandi ababyeyi b'Abanyarwanda njyewe mbafiteho icyizere gikomeye, ndabizera. Umuco nyarwanda waranzwe buri gihe n'ibintu byiza. Babyeyi twitinya kubwira abana bacu les vraies histoires zabaye, zatubayeho mu miryango, mu gihugu. Nituganiriza abana bacu bazakura bari urubyiruko ruzi igihugu cyabo, nibyo bizabatera envi yo gukunda igihugu cyacu. Murakoze. Urakoze cyane nawe kandi Claudine, tuganiriza urubyiruko tukarugezaho igihugu cyacu ko giteye, igihugu cyacu cyiza, igihugu cyacu dukunda, tukanababwira impamvu badashobora gusura icyo gihugu, tukanabasobanurira impamvu bari aha ngaha natwe n'ababyeyi babo tutabasha kuba twagera mu gihugu cyacu, bizabatera kugikumbura, bizabatera no kugikunda mu buryo burambuye. Urakoze rero Claudine. Mu gusoza, ndatekereza ko urubyiruko rwagukurikiye, waberetse ubushize imbaraga bafite, none uyu munsi urabasaba kuzikoresha kugira ngo bazikoreshe bazanira ibyiza igihugu cyabo, bazanira ibyiza imiryango yabo, bazanira ibyiza abanyarwanda muri rusange. Nkaba rero nagusaba wenda mu gusoza, hari abanyarwanda benshi dukunze guhura nabo dutabaza tuti bimeze bite, hari uwafashwe mu minsi yashize nakumvise utabariza umugabo bita Mitsindo, nawe ari muri icyo cyiciro cy'urubyiruko ndetse yafashaga n'urubyiruko, hanyuma baza
baramushimuta baragenda baramufunga, ese ubu byaba bigeze he? Ese urasaba iki kugira ngo abanyarwanda harimwo uwo Mitsindo n'abandi Mitsindo Viateur n'abandi bashimuswe babashe kurekurwa? Urakoze cyane Jean Paul kuri iyo ngingo. Mitsindo Viateur afite imyaka 31 nawe ari muri urwo rubyiruko. Ni umubyeyi witangiraga urubyiruko, abana batoya cyane cyane ab'abakobwa agira ngo batere imbere. Urabizi ko iyo umuntu akoze siporo aba agorora umubiri, ariko n'ingingo zose kugera kuri cerveau bifasha organisme yose. Iyo mutegereje wongera emotion cyane kubera ukuntu nzi afite utwana dutoya, kubera ukuntu nzi n'ukuntu niba nabyita babarire gukoresha iyo terime yasingizaga bariya bantu bikambabaza, ariko agira ngo yabone amahoro cyangwa wenda bari baramwogeje mu bwonko. None reba finale, reba uko bamugenje. Niyo mpamvu mbwira abanyarwanda iriya ngoma wayiheka utayiheka, wayivuga utayivuga, nta muntu n'umwe bifuriza neza, ni agatsiko kabo gusa. Urabakorera bakaguhemba ubusa, bakaguhemba urupfu, bakaguhemba biriya. Rero mu minsi ishize batubwiye umudamu we yavugiye kuri radiyo televiziyo avuga ko yamubonye yagiye kumusura bakamumuha, ariko njye ndasaba rwose ko bamurekura ntacyo azira. Iminsi mikuru igiye kuba, ni umugabo mu rugo, abana 4. Numvise umudamu wari kuvuga ngo abana baramubaza ngo papa ari hehe, koko azajya babwira ngo ni ribu yamutwaye ntacyo azira? Murumva bidateye isoni? Ribu igiye kuba amateka y'ubugizi bwa nabi, ngo ihagarariwe ngo n'umugabo witwa Jano. Niko Monsieur Jano wafunguye Mitsindo Viateur, hari umugabo nkawe akajya mu rugo rwe akareba abana kuri iyi minsi mikuru akabisangira. Noheri icyari cyo ni uguhura n'umuryango, ni ukwishimira mu muryango, cyane cyane ubu ngubu noneho ko hari covid, ko nta bashyitsi abantu bagomba kugira. Abana basangire Noheri na se na nyina. Uriya mudamu ngo yarokotse muri jenoside, koko murumva agahinda afite kadahagije? Ni bimwe mugiye kwemeza inkuru z'uko kuko mwashatse guhemukira abanyarwanda ku buryo bw'intagereranywa. Rero nabasabaga nkomeje rwose bari kuri uriya mugabo Mitsindo Viateur. Hari abo baherutse kurekura baba maso, hari radio televiziyo nabonye ya YouTube yabatabarije, natwe turatabariza Mitsindo Viateur ngo bamurekure. Ntago ari we wenyine, hari n'abandi bose bafungiwe ubusa. Mu rubyiruko ntago nakwibagirwa Sankara, Karikise Sankara, ubu ngubu ufunze, wabaye intwari, akavugisha ukuri, akavuga amabi ya FPR, akagira inama urubyiruko, kandi yabikoze kuva akiri muri universite, kuva amaze kubona ko FPR yaje ibeshya abanyarwanda. Ntago nakwibagirwa nanone muri iyi minsi mikuru kuvuga kuri Mushayidi. Nasomye ideologie ze ku mpapuro yanditse, nasomye amakonferansi yagiye akorera hirya no hino. Yari umugabo nyamugabo w'impuhwe, wumva ikibazo nyacyo cy'abanyarwanda ko atari ikibazo cy'ubwoko, ahubwo ko ari agatsiko k'amabandi kaje kwica no gusahura maze igihugu kakigurisha abanyamahanga. N'abatindiye rero mu gusoza, nagiraga ngo muri iyi minsi mikuru ya Noheri n'Ubunani twibuke kandi dusabe, dushyireho ingufu, ntitujye kurya no kunywa gusa, ahubwo dukomeze dushyire ingufu mu gutabariza bariya abantu bameze nk'ibisambo. Igisambo kije kikagushimutira umuntu ukavuza induru uti ngicyo muragifata cy'intwari y'umuntu, bagira ubwoba bakagutanga. Rero muze muri iyi minsi mikuru dukomeze tubavugirize induru, ni ibisambo biri kutwibira abantu, biri kudushimutira abantu. Murakoze. Urakoze cyane Claudina. Wa mugani umuntu yumva ibi bintu agira emotion. Uvuze twavugaga Viateur, ariko unyibukije n'abo bakamarade ba Sankara, ba Deho Mushayidi, ba Theoneste Niyitegeka, hari abarwanashyaka ba FDU,
abo bantu bose bagiye batoragurwa bakagenda bakabikwa ahantu iminsi mikuru igiye gutangira, imiryango yabo ntibazi aho bari, abandi barahaza ariko ntibashobora kubageraho. Korona yaraje noneho nta n'ukibasura, ntawe uzi ubuzima babayemo. Abari mu mapurizo bose turabazirikana, abafunzwe mwese mufungiwe ubusa, abandi mwararenganyijwe, abarenganyijwe na za gacaca barimo kuborera muri purizo. Ubu ndavuga abarenganye, abanyacyaha bo nyine bahawe ibyo bamerita, ariko abarenganye abo bose bagenda batoragurwa na leta ibabeshyera. Umuntu yandikaga ku mbuga, umuntu yavuganye n'umuntu runaka, umuntu afite umuvandimwe hanze runaka, ndetse nta nubwo twabura nanone gusuhuza cyangwa se gutashya ba Tom Byabagamba, nawe uvuga ati komeza gutaka, avuga ati ndarengana, bamfungiye hano, baramfunga bandenganya. Nawe ni umunyarwanda ukwiye gutabarizwa, warenganyijwe n'iriya sisiteme kandi ari we mu by'ukuri wayihetse akayishyira ku butegetsi. Reka rero dusoze, nguhe umunota umwe cyangwa se amasegonda 30 usoze iki ikiganiro cyiza twagiranye gikangurira urubyiruko gukoresha ingufu rufite no kwishakamo ibisubizo nk'uko bahora bababwira. Claudine, umwanya ni uwawe dusoza. Nshimira abanyarwanda bose kuri ibi biganiro bakomeza gukurikira, tuzabikomeza Imana niba idutije ubugingo kandi ndabyizeye. Rero muze dushyire hamwe iyi migambi tugiye gufata ku mwaka uzaza, tuzayishyire mu bikorwa. Amagambo twarayavuze bihagije uyu mwaka ugiye gushira, ahasigaye ni muze twamagane biriya bijura bitwibira abantu, biriya byicanyi bitwicira abantu, maze abanyacyaha bahanwe. Hanyuma twebwe dufite ingufu, rubyiruko, duhaguruke. Umwaka w'ibihumbi 2021 uzaba umwaka w'insinzi yo gutsinda FPR, tuyihigika, tuyishyira iruhande, tukayicira uruyikwiye. Ni ibijura byaratwibye, ni ibyicanyi byaratwiciye. Murakoze. Urakoze cyane radiyo Ikamba, abakunzi bayo turabashimiye. Turashimiye Claudine Mukashema wakomeje kubagezaho ibi biganiro bibakangurira impinduka, ibiganiro bibakangurira hinduramitegekere. Rubyiruko bavandimwe, ntabwo turi hano kugira ngo tubaganirize gusa, tubagezeho indirimbo nziza mukunda cyangwa amateatere n'amafilime mukunda. Turimo turabakangurira ibintu byiza bizaramba, bizamara igihe, ibintu byiza bizubaka igihugu cyanyu, kitarimo akajagari, kitarimo umwiryane, kitarimo urwango. Reka rero tubashimire aho mwari muri hose, aho mudukurikiye. Abazakurikira iki kiganiro nyuma, tubasaba ngo mwitabire kutwumva, mwitabire kumva ibiganiro byacu, kandi ngo umunsi wa nta gisibya, byanze bikunze ibi tubabwira muzabikora. Reka rero tubashimire. Igihe tuzagaruka kuwa gatanu utaha na Mukashema, tuzongera tubakangurire, kandi ntabwo tuzakura mu rugero rwose mutumvise ibyo tubasaba, kuko bibafitiye inyungu, natwe bidufitiye inyungu, bifite n'igihugu akamaro. Bye bye rero, nakagaruka. Mukashema ndagushimiye. Bye nawe utashye abo mu muryango bose. Ibihe byiza twese hamwe.